yatabaye abandi nangiza ndaba. Mukeshimana ni umwana w'umukobwa w'imyaka 14 avuka mu muryango w'abana batatu ukaba ari umuryango ukeneye cyane. Uyu mwana wiga mu mashuri abanza mu mwaka wa kane yigana ikayimwe. Iyo kayimwe niyo yandikamo amasomo arenga 10. Ngo mwarimu yakubwira ngo iki nyuma ufite ikayimwe? Ndababyeyi ufite ku buryo batagukurira ikayitambwe ikaramu. Mu marira menshi n'agahinda yambwiye uburyo yigamo. Ihangane, umuntu uzabona icyo kiganiro azakugurira ibikoresho by'ishuri byose, kandi ntabwo uzongera kwigana ikayimwe, uzajya wigana amakayi menshi, sibyo? Imana yakumvishije, ntabwo uzongera kwigana ikayimwe, ugomba kujya wigana amakayi yandi. Mwarimu akakubita ngo ufite ikayimwe, akakubwira ngo n'ababyeyi ufite ku buryo batagukurira ikayi cyangwa ikaramu. Uwo ukabasubiza, mwarimu ukamusubiza ngo iki? Mashanga turi kangarira ngasohoka. Nta mwarimu se wigeze byibuza kugira imbabazi? Nyinagaye wambaye ikaramu. Indi waguhaye ikaramu, umwarimu umwe? Nyiragaju naranga itaranguta niwe wanguriye ikayi. Abo ni bande? Nabari mu bikaga mutwe nzava banyigishije mu wa mbere no mu wa kabiri. None se ikayi wari ufite ikayi imwe bakanayigukubitana, ubwo se ibindi byo kurya mwari warabonaga umwanya wo kurya se byarakundaga? Bandangiye amafaranga yo kurya. Hari umugyaneza wayo gutangiye? Ariko urihangana, ubona uwa kane muri ubwo buzima. Humura, umwana wabaye wa kane kandi uziga. None hagize umugira neza ubona ikiganiro cyawe ukabona ko wigana ikayimwe mu wa kane, wumva yazagufasha iki? Wumva azakungurira ibikoresho by'ishuri bikangarusha. Tubwira amasomo mwigarira mu wa kane. Igifaransa, Ingirishi, Shosho, Seti, Imibare, kreative na literasi. Byose ukabyandika mu kayi imwe? Imwe gusa? Gusa wabaye wa kangahe? Wabaye wa kane. Uyu mwana w'umukobwa afite inzozi ko igihe cyose aramutse abonye ubushobozi bwo kwiga akarangiza neza yazaba umuganga. Wumva uzaba iki rero mu buzima bwawe nurangiza kwiga basi? Umuganga. Umuganga.